Agana ku isaha 8:50 z'amanywa kuri uyu wa kane nibwo habonetse inkongi ku modoka irimo gukorerwa mu igaraje riri mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu bakanishi bakorera muri iri garaje baganiriye na BTN TV badutangarije uko intandaro y'umuriro yatangiye. Gusa bavuga ko bagerageje gukora uko bashoboye ngo batabaze inkongi itariyongera, ariko ubutabazi bukaza kubura. Ubwo twakoraga iyi nkuru n'ubusanzwe inkongi yari ikirimo kwiyongera mu gihe imodoka mu bwoko bwa taxi mini bisi ariyo bikekwa ko yateje inkongi igakongeza indi modoka y'ikamyo bikaza kototera n'indi kontineri ipakiyemo ibintu tutabashije kumenya ubwoko bwabyo. Bigenze bite tubwire? Nero amodoka ari ntoya twari turimo turakora. Iriya taxi? Yego. Yakorwaga ibiki? Yari twari turi kuyishyira mu pompe ya mazutu. Pompe? Yari sanse. Niwe wari urimo kuyikora? Ni umuvandimwe. Usibye izi modoka zihiye ntabandi nta ugize icyo aberamo? Oya, nawe. N'ibibaye n'ibintu bito bito bito. Iyi kontineri yari irimo iki? Izina kontineri zihiye zo zari zirimo iki? Yari sitoke. Yari ofisi yacu. Yari ofisi? Yego. Hahiriyemo ibiki? Hari harimo ibikoresho byinshi bitandukanye. Ukurikije iyi nkongi ibateye nk'igihombo kingana iki? Bwo mufite ubwishingizi muracyaha ko hari icyo asiranse izabamarira? Ntabwo wamenya igihombo ko kingana, kuko ntawajya muri detaye ngo amenye ukuntu bihagaze. Hari icyizere cy'uko muzishyurwa? Icyo ngicyo ibijyanye n'ibyo twakoreshaga aba kampani nibo wenda babisobanura. Iri garaje ryitwa giriye? Wabaza umuvandimwe. Iratunguranye nyine, biratunguranye ibi ngibi nyine ubyo bigenzemo, ibi bitunguranye cyane. Yego. Mwabisida nyine bibayemo nyine, ariko iradutabaye. Ibi ngibi bitangiriye isomo ku yandi magaraje? Bitanga isomo rihe ku yandi magaraje? Nyine baba bitonda nyine. Urakoze cyane. Tugusanze hano, wowe ubwo bibonye uteye inkongi ifite? Njye nkora aho hirya, ngiye kubona mbona hari kwaka, duhita tuza twirukanka tugira ngo turohemo ibicanga kugira ngo birazima, birangira byanze. Ariko tugize amahirwe polisi isiza kuko itabaye cyane byihuse. Oke, musore bimeze bite? Ngiye bakundaga kuntuma ibikoresho by'imodoka mu gasikata mu gihe babaga babikeneye, ariko noneho bibaye nanjye mari biba ngombwa ko mbafasha n'imodoka yari hari mbafasha kuyisunika tuyikuraho. Ariko mbonye na polisi tubaye hafi ibangukira kudutabara vuba vuba. Iyi nkongi itewe n'iki? Bwo bigenze bite? Ibyangiritse birangana iki? Nshangiye narindi hano hirya mu ndabyo, ngiye kumva numva biraturitse, ntabwo nabashije kuba mari neza, gusa nahise nza nirukanka mbona bari gusunika imodoka nanjye ndabafashe. Iteka bashishikariza ba nyiri amagaraje kugira ibikoresho by'ubwirinzi nk'amakizimyamwoto. Iyo muza kuba mufite ubwirinzi iyi nkongi bigize kizimyamwoto yari ihari, ahubwo bibanze gukuraho imodoka cyane yari ihari kugira ngo itaza kwangirika. Abakanishi ntabwo bitayeho kuyikoresha kubera yuko bagize ngo banze baramire imodoka yari ihari nzima. Ibya kizimyamwoto baze kubikoresha nyuma, ariko babanje gukuraho imodoka yari iriho yari igiye gushya nayo. Igaraje ryitwaga ngo iki? Igaraje ni umukiriya wari yifitemo imodoka ziwe, ntabwo ari igaraje, ahubwo yari yifitiye n'abakanishi bazikora. Sawa, urakoze cyane. Uwo mukiriya yitwaga nde? Ye, izina ryiwe nzi, bamwita Nkundunkundi, uretse ko irindi natari kubasha kurimenya. Nkundunkundi? Izi modoka zakoreshwaga iki zo? Izi modoka zazanaga ibintu byerekeranye n'ibyo kurya, imyunyu n'amasabune n'ibintu byerekeranye no kurya nyine. Zakundaga kujya hanze, ariko muri iyi minsi ntabwo zajyagayo, bakundaga kugenda bakagarukira ku mupaka. Oke, sawa, urakoze cyane. Ni sawa. Nawe ukorera hano muri iri garaje? Oya, nuko nawe naje gutabara. Wari waje gutabara? Izi nkongi bababwiye ko byagenze bite? Ngo ibyangiritse birangana iki? Ubundi ibyangiritse, abakanishi bari bari gukora imodoka, barimo kuyikora, nyuma yaho tubona inkongi iraje nyinshi cyane, tuza gutabara. Ibi ngibi bisigira irihe somo abakanishi cyangwa se ba nyiri amagaraje? Ubundi bino
abakanishi bagakwiye kujya bitonda bakareba ukuntu bajya bakora imodoka bafite na kizimyamwoto kugira ngo bahite batabara ibyago nk'ibi bitarinze kugenda buke. Urakoze. Igaraje nanjye ninjiye nyiriramo gutya ntabwo nabonye nyine kasa nanjye ndindebereze nk'abandi bose. Ntabwo ari wakoreraga? Oya. Ahubwo uramugara fuye n'ubanza bakubanza bakoraga. Bameze bite inkongi igenzi? Ntabwo nanjye nakoraga nakoraga hariya kuri Kigali gaze mbonye biri mu bushya nanjye nzanze kureba. Iyi nkongi yatangiye saa ngahe? Kanya nka saa munani n'igice. Ibi bisigira irihe somo abandi bafite amagaraje? Keretse bafite ubushobozi bwo gutunga kizimyamwoto baba bari mu kubikora bakaba bayifite ku buryo inkongi yaba ibaye bajya babasha guhita bitabara. Bivuze ngo iyo haza kuba bafite izo za kizimyamwoto ntabwo iyi nkongi yari kuba ifite ubukana bungana? Bari guhita barwana nayo bakayizima naho ubundi yabanje kubahabura ubushobozi bwa polisi buza butinze. Polisi itinze kandi mu minota icumi inkongi ibaye ihise ihagera? Umuriro wari ufite imbaraga nyinshi. Sawa mwihangana. Niko bimeze. Mu gihe ku ruhande rw'abaturage ndetse n'abakoreraga muri iri garaje bashimangira ko hano hakorerwaga ibikorwa by'ubukanishi ibizwi nk'igaraje mu buryo bweruye, Kayigire Patrick umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari k'Amahoro wahakana ko nta garaje ryabaga ahangaha ngo kubera ko hari hamwe mu hakurwagamo ibikorwa mu gishanga ngo nubwo hari hakiri amakontineri y'umushoramari witwa Nkundunkundiye atari yakimurwa. Anashimangira ko icyateye inkongi ku ruhande rwe ngo kitari cyakamenyekana. Mu by'ukuri hano nta bintu byahaberaga kuko ngira ngo murabona ko hari ibikorwa birimo kuhava, twari turi muri ya gahunda yo kuruvana ibikorwa mu gishanga ariko bakaba bari batararangiza kubivanamo. Amazu niyo bari babanje gusenya babivanamo ariko hari hakiri amakontineri ari hariya bari bataravanamo ngira ngo ubu niyo yaturitse nk'uko mubibona. Mu by'ukuri cyateye inkongi cyo ntabwo turakimenya. Hari kwandi? Hari kwa yitwa Nkundunkundiye, amazina ye ndayibagiwe ho gatoya niko bamwita, irindi ndaryibagiwe ariko niwe wakoreragamo hano. Yari ari kuvanamo ibikorwa kuko mu gishanga bigomba kuvamo, hasigara kiriya yari atararangiza kubyimura byose. Ariko hari n'imodoka yari irimo gukanikirwamo byakurwagamo banahakanikira yakanikwaga bwo yakanikwaga? Ntabwo mu by'ukuri ari igaraje, niba hari bari n'abarimo gukanika ni bya bindi byo kwiba abantu bakaza bagakora ibyo bashobora kuba bishakiye ariko ntabwo mu by'ukuri ari igaraje. Ni ibikorwa byavuye mu gishanga ni uko harimo hagaragaye nka espace amakamyo akaza akaruhukira nabyo bitemewe. Ubwo sindamenya niba hahi icyahiye ari tagisi yabanje cyangwa ari biriya, mu by'ukuri cyateye inkongi sindakimenya nanjye nibwo nkigera igihe tugeze aha biri gushya tugira amahirwe na polisi itabara bwangu irabizimya. Ubu ni uko mubibona wenda nyuma turi buze kumenya icyabiteye uko byagenze. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Nyuma y'iminota icumi iyi nkongi itangiye kugaragara hano muri ino garaje rero muri Umurenge wa Muhima mu Karere ka Nyarugenge, nibwo polisi ishami rishinzwe kuzimya inkongi ryaje kwagoboka rigerageza guhosha iyi nkongi. Usibye byari byangiritse kugira ngo babe babasha no kuramira ibindi bitari byakabasha guhatakwa n'iyi nkongi. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.